Njyewe naragiye mahira mama wanjye buri kira kitu cyose. Nta n'igiceri cy'100 umuhungu yashyizeho. Turashize. Irene tujya gusura mama, yaramuhahiye, sinzibagirwa uwo munsi. Noneho bakajya batuba ngo Tubanze tuvugane kuri Miki na Regis. Miki mu kanya gato ngo yajyanye na Regis gusura nyina, ngo aramuhahira bya danger biramurenga. Turongera mu kandi kanya arimo aravuga ngo nta n'igiceri cy'100 yamuhaye. Ni ubujajwa. Njyewe mpanga kujya kureba mama wanjye. Nafashe 120,000. Mbwira Regis ngo tujye kureba mama. Komeza. Uri kumva? Turagenda, ni umuntu witwa ngo turakundana. Abantu bafungiye Mageragere cyangwa bavuyeyo barabizi. Njyewe naragiye mahira mama wanjye buri kira kitu cyose. Nta n'igiceri cy'100 umuhungu yashyizeho. Turashize. Ni Muyomba zana bivuge, ni Muyomba wampaye 120,000 ngo ngende mahire mama. Uri kumva? Mama wanjye, kubera ko byari bimutunguye kubona nzanye n'abandi bantu. Mama wanjye ni umuntu wisanzeho, ndamugawe, ni umuhungu dukundana nk'uko yari azi abandi twakundanye. Ariko ntabwo mama wanjye yamubwiye nk'umwana wanjye mugushyize mu nshingano gutya. Kumva? Regis tumenyanye ejo bundi mu kwa mbere. Mu kwa mbere yarambwiye: "Se njye mama wanjye uramuzi na papa wanjye uramuzi, wareka tukazajya gusura mama wawe?" Kera ntabwo narigeze mbimubwiraho. Irene tujya gusura mama, yaramuhahiye, sinzibagirwa uwo munsi. Noneho bakajya batuba ngo bari abantu ngo baje gusura nka minisitiri. Yo. Mama wanjye uwo munsi ukuntu yishimyemo nyine, nari maze naheruka kumubona yishimye uko atarafunga. Yarishimye uwo munsi, man. Nyine mbona nubwo twashwana ariko njye mba nibuka ibintu byiza.